Gusuhuza umukunzi wa Big Man Rwanda nkubwira ngo amahoro y'Imana akomeze kubana nawe. Nje nitwa Big Man umusore w'abanyarwanda mvuga ngo nkunda Imana n'igihugu nkakunda n'abankunda ariko abanyangabo mbashyiramo kabazo ko nkabatega igihe kikabasobanura ibyo bagomba kubana nabyo. Rero mbabwira ngo ndaje twitereke makora siporo nkubwira ngo werekeje gushakisha ubuzima ibyo rekeje amaboko Imana imbabari kumera umugisha Imana iguhe guha kuronka nicyo mwifurije nyuma yuko uribuze karonka. Rero nanjye uze kumaho ureba igano bya Big Man Rwanda niko kubana niko abanyarwanda tubwiye ko twabana dusangira gatona kanini nyamuneka twirinde ishyari n'ubutindi n'ubugome kuko buri umutindi cyangwa icyo bita umugome ugira ishyari avamo n'umurozi. Twirinde ibyo ngibyo n'iby'abatindi twe turabasirimu twibera muri siporo nawe dushaka kwiteza iby'amakimbirane cyangwa ubudode aho dushaka gutanga ukuri muri siporo ibyo abantu bashaka korosaho ngenzorosa cye karubanda umubwire ngo ubushyire mu nangwe 18 nzayamuteza umudigaridiye amukandagire ukarukumvikanye ubushize mu nambwe 18 nzamuteza umugarida amukandagire kandi abari penalty. Rero ndagira ngo twekwenye muri siporo tuze gukubita urukungu uve mu masaka dusigana amasaka atari mu rukungu. Hari ikintu muri na Miss Nagonza operation ndimo natohoza nyamuneka ngo aro bari kwita ngo no umurasta wamaze kuba virusi mu mitwe y'abasportifu ariko ndagira ngo nze gukanda ikibyimba nyirambwe ivemo indyarye ive mu bantu virusi ive mu mitwe y'abantu virusi yekomeza kwijijisha mu bantu. Uwo muntu yamaze gutera amatako muri siporo baramwita umurasta ariko ngende ibuze gukubita mvuga ukuri kandi nzi neza ko ntacyo ndi bworoseho nzi neza ko nta kintu na kimwe nza kuba nta na kimwe ndibuze kuba nareka kuvuga kuri ibyo bintu ndibuze kuza ko nta kintu na kimwe ndibuze kuba nareka kuvuga kuri icyo kintu kuko ukuri kose ngiye gushyira hanze kugira ngo umureyo amenye sibi Tade yarimo birakwiye ese abapampe nyuma yuko muri aperi birukanywe baje gukorera ibyabo muri siporo ibyo ntabwo ndibuze kubyemera ndaza gushyira ukuri hanze none namwe abakunzi bare n'abandi sportifu muze gukuramo ukuri kwanyu ibintu biri buze ko bimeze bitya. Uwo muntu nge ntabwo ndibuze kumuzimiza ko aba muri siporo ntabwo musanze mu muryango we narwo musanze handi musanze muri siporo tubamo. Uwo bita Eto Mupenzi ni umuntu wagiye akora ubutendo muri aperi akora ubutendo muri football nyarwanda tuza kumwibuka muri Sagabere mu Bugesera ku ikipe ya siporo muzi uburyo ikipe ya Bugesera yaje kuba iri gukina siporo ibintu byaze kuranga uwo mukino wari ubiri inyuma twaje kumva amakuru bivuga ku mihanda ko uwo Mupenzeto harimo ikiganza cye ngo bigize ngo no mujanja ngo azi gutegura ariko aka kanya ndaza kunga ngo cira birarura rero siporo si icyambu cira birarura Eto erekeza handi. Ibi bintu ndaza kugira ngo nze kubyinjiramo tureke ubuturi tureke n'uburyarya muri football kuko virusi tumaze kumenya abantu umupira w'amaguru mu Rwanda bawumunga n'abantu bamwe bite ngo bazi ngo nikinye umupira ngo tuzi umupira ngo tuzi inguni ngo tuzi gutegura. Ndaza gusaba byamaze gusubirwamo umuntu uza kuza aze kurebera ikintu cyambe namubwira arebere ku misifure mu Rwanda impinduka zabayo n'abandi baza kwijandika muri ibi bintu baraza gusangwa bari gukurikiranwa n'inzego zibishinzwe uyu mwanda bashaka kuwuca. Uyu Mupenzeto ngo niwe bavuga ko waguriye umukinnyi nako umutoza polisi ari Ben Musa ari baramuzanye muri polisi bikavuga ko n'umunyasenegal ushaka kuza muri siporo nuko bitari byakunda ngo nawe ari ubiri inyuma ariko kubera ko ngo bita Mushimire Claude ari kumwe hafi ya Tadeyo ngo nawe Mushimire Claude ngo no bita Eto Mupenzi ngo nagati gakubikiranyije gutya ngo barimbirimbiri. Ibyo bintu se kumba bari kubitega amatwi usengure ni ibirimo biravugwa ariko amakuru buri ngo nandi urivuye ubusa ku musozi kandi ngo bijya gushya birashyuha. Nyamuneka Eto ucire birarura kuri siporo ntabwo ibi bintu dukunze mukunze amarongo yanyu mukunze guhangika abantu amaromba ifrop gusa mukarangiza ikipe. Uyu muntu ugiye kwigarura amakipe mu Rwanda 3 muri apera rirukanywe aje muri polisi ageze muri siporo tuzi neza operation ibera mu Bugesera ucire birarura
iri jambo riragaruka cyane ucire birarura ngo nikine umupira ngazi gutegura ngo aza amarobing uzabaze utegura iwawe mu gikari cyangwa muri sari wawe ntago Messi Pro baze kujya gatobero aya makuru muri gusaka ku mihanda hari cyangwa biri kuvugwa ariko ndagira ngo neri muruza chairman wa APR avuze ngo ariko ngo n'umukunzi wa APR we gusubira kutega agaragara ku mikino ikipe ya APR kubera iki niba umukunzi wa APR nyuma ko amaze gucanga abapampe muri APR nabayonga nga bayunywa amaraso ya APR cyo nkundira ikipe ya gisirikare papa ni ikipe utazana makajagari nisho barikanda ariko nuze kuzana umuntu bw'ubugoryi muri APR ni ikipe yubakitse bro departement ni ikipe yubakitse bakimara kwemo umwanda barakubura bateka ngo ABCD barakubura nuze guhungira ubwayi mu kigunda ngo amaze kubona ko ishoronge bakubuye imwanda ngo maraze kwisanga mu nzovi ntago biri bukunde zeru yawe y'amatwa biramaze kuyirya ntago twabyemera ngewe ndabivuze eto mupenzi ibyo wigize ngo urakamana muri football nyarwanda nguza amarobing ngo hari abantu ngo ukoresha nka telecommande ibyo ntago biri bukunde nukuzanye none aka kanya uyu muragiye kwirahurira ku bibero uraza kumwotsa uwumwe ntago tubishaka nuko nguko ibintu bitanyere ukasanga ngo umuhini ngo weteterisuka ngo umuswa ngo woteterisuka ariko ushaka umuhini nuko bavuga mu kinyarwanda papa dukomeze turebe dushidike none n'umuhini wafashwe aragiye yanza abasaza nubwo nabona uterishyashya yanza abantu baza gaceke indangaco za siporo arabanze agiye kuza ngo mane shobora byose ibi byo ntago biri bukunde reka nkubwire bacubwira mu kinyarwanda ngo wirukana umugore ugugu nigufuka ukaza nuri mirabunguri wagete ritamunda hoya aho kugira ngo uwo mugore aze haguma ruhari ibi birutanwa hoya ntago biri bukunde ibi bintu baba we mukandagira mu kibuga irakubuye umwandije ugunye hanze umwanduji wacu papa iyi kipe twarayikobokeye iyi kipe dufite amakuru yayo turayikunda nta kiguzi hari abayikunda cyo bayishakamo niba nta kintu muyishakamo ukanambuka agenda ugunaguna imiguno ugunaguna mware kuyareka yambabaza kuko nta kintu kirimo cameraman niba nta kintu kirimo barekuye ngo birashushe ariko biraryoshye muri itatsi yatunani hari ukoreye ku mutwe yatunanira hejuru nzi wawe yatunaniye ni minerva y'abana bayo ngo yishuri ishuri iyo ni muyireke yabaho murera yabaho ariko ibyo kuzanamo ngo abana bapampe ntago biri bukunde banyarwandakazi iyi reyo ni yacu nyamuneka mutwubahe iyi resiporo muyikunde muyifurize ibyiza aho kuzanamo uwo mujyanja ntago biza gukunda ntago biri bukunde ibaze to mupenzi muri siporo papa mvijyo zina ni nko gufata umuntu ukamujomba mu gisabo ukajomba mu rushinge cyangwa ugataramo igikwasi baba we ubu uri gushegesha igikomere ntago uwo muntu yakira icyo nakubwira aka kanya niba neza uzi neza ko uwo ufite ibitekerezo byo kuza guhungira muri Murera kubw'inda yawe n'inda muzanyu ntago biri bukunde ngo kwice gitera nguzi iki kibimutera twe turi buze gufesinga umuntu waguhaye karibu iyi kipe bayirekere Haruna kuko aka kanya abakinnyi baramukorera uwo mutoza nguri kwihutishwa tuti na marobingi arimo arasaba $10,000 by'idolari no twahagaritse 500 byarabuze araza guhembwa n'irondo araza guhembwa n'iki kandi uri buze gusanga abari kuzana umutoza robingi yabo nibayigeraho nawe uri buze gusanga ari nk'abandi yo wagatinda kazaza ari mu amenyo ya ruguru abareyo dukwiye kujya ku masengesho
ngiye ibi bintu mbibonye biranshusha. Byatangiye ngira ngo ni imikino, bigatangira ngo ni urukundo, bigatangira ngo ni ishyaka, bigatangira ngo ni ukwitangira kipe. Kumbe hari umuntu wabajije muri ya nama y'amavideo yasohotse ngo Sada tw'imyaka ngo inishize ngo ari uyu munsi ngo twagukumbura. One ndabona hari umuntu abariyo tutazakumbura ya myaka itari nzigera. Cameraman ndumva ngiye binsopye. Ibintu bifite ba nyirabyo. Niba ushobora kuza mu kintu ugasanga ibirarana amadeni ibintu byose byaguhuriranyeho, nuko hari uburyo uba uorganiza ibintu byawe. None amakuru mfite ngo bategereje amafaranga ya kafu ngo niyo barambirije bazakemura ibibazo byose ko ari uruhuri. Mwashoye ntabwo muri abakire mwashoye mwese cyangwa mukayireka. Sikoro mirimo amadeni. Kafu nayo ntabwo nzi ibyayo. Ubuse amafaranga muyozo zaryana. Ubuse amafaranga ataje. Icyo nakubwira cyo, niba uza gusanga uri umukunzi wa Rayon ukaza gukomeza gukimika mu maso, ikintu cya mbere maze kubona buri ubuyobozi yo buri departement ituzuye cyangwa staff y'ubuyobozi ituzuye, usanga turi guhurira mu rutaca. Icyo nakubwira rero, ibyo bintu birahari, ariko niba binahari uwo mugabo aberereke byo kuvuga ngo prime ngo gushakishwa, aberereke ku giti cyabe, aberereke. Icyo nababwira zo kuberereka. Ikindi nababwira abakunzi ba Rayon Sport twigiriye mu kibuga, ni ikipe imeze neza, sibyo ko ifite imvune, aho bita Abedi yaravunitse, afite shoke, ariko mare kwikena abaganga mu minsi bishobora kugaruka. Uwo bita uyu nguyu bita Mohamed Cheri nawe ntabwo ameze neza mu myitozo ejo, ntabwo yakoze. Abandi bo barimo barakoze swadi yose, uwo bita Asmani n'uwo bita Faringanye batangiye kugaruka kuri ku myitozo yose, full training na equipe yose. Mbabwira ngo mu matariki ya mbere y'ukwezi kwa 11 abo bakinnyi muraza kubabona, naho abandi bose havuyemo babiri ngobwiye, abandi bose barahari. Ubwo ikipe bura abakinnyi 4, ariko babiri barasanzwe mu mvune, abandi babiri baje mu mvune bashyashya. Mubwira ngo rero ibyo biri buze kugenda bijya ku murongo, ariko muri weekend ku cyumweru ku itariki 2 z'ukwezi kwa 11 i Rubavu ikipe ya Sport ifitanye umukino n'ikipe ya Marine. Ni ikipe nava ngo ni betting noir, ni ikipe y'Igwa Sport, ariko abakinnyi baravuga ati nyamuneka nyuma yuko twateza imitego itandukanye, nyuma yuko twagiye mudutega ibyobo, mudutega amacupa, never tugomba gushaka amanota kandi turayakurayo, duhaganitanye urugamba kandi tuzi neza ko dushaka gukora ibyo abantu batumva ko bishoboka nk'abakinnyi ba Sport. N'abakinnyi bari macuwa, n'abakinnyi bafite ishyaka. None ikindi kiri kurengaho, bafite umutozi ko Liberté ariwe Haruna Feruzi, aravuga ati nyamuneka mwirinde pressure, mukore ibyanyu kandi nzi neza ko intsinzi isaba kwitegura, intsinzi isaba kutari pressure, sizo kuri repose kandi intsinzi kaboneka. Mbabwira ngo rero ayo makuru yarahari muri Sport, mwumve ko ikipe yanyu imeze neza. Nabanje kwitsa mu bibazo, ariko nsoreje mu nkuru nziza, ikipe yanyu rwose imeze neza. Mbabwira ngo anytime marajye mubona intsinzi, kandi mu buryo bumwe cyangwa ubundi, habe mu kiye cyangwa mu butaka, abe mu mva cyangwa kuzuba, abakinnyi bare biteguye kubaha icyo musabwa cyangwa icyo mwifuza nk'abakunzi ba Sport. Ni intsinzi nta kindi cyo mbasaba rero. Nyamuneka ku cyumweru mwese mumanuke niyonka, mugira Rubavu ku muganda, musupporting yo Sport. Niyo show izabereye ko na peri kwa gatatu izakina n'ikipe Rutsiro, nayo ni urugamba rukomeye ko Rutsiro n'ikipe ikomeye. Mbabwira ngo namwe ba sportif mwese nimwerekeze ndi gushyikira amakipe yanyu, uko na amakipe dufite mu Rwanda akomeye. Mbabwira ngo dukomeze kureba umunzani, twakomeze kuyapimaho tewe urwego rwayo, nyuma yuko hajyagaragara ibibazo bitandukanye, abatoza, imiyoborere n'abandi n'ibindi mu makipe yose, ariko nubundi nego ni imwe, ni kuri tapi vert niho bibera, niho bigosorerwa. Mbabwira ngo rero ngenda bakunda ni big man, ariko mbabwira yuko muri ya makipe ya Sudani 3 yagomba kuza mu Rwanda, imwe yavuze yuko amafaranga isabwa cyangwa ibyibona byayo igomba kuba yaza biri hejuru cyane, yizategereza champion yabo ikakomeza kwa muri conditions zigwa, ariko ikayikinamo. Mbabwira ngo rero agomba kuza 2, ntabwo aramenyekana iminsi ibura ngo baze, ariko ntabwo iri hejuru iminsi 2 naho bari ku butaka bw'u Rwanda. Tureba amakipe ari challenge, kuko ayo ngaya birazaza ni nayo akomeye, aje gutanga igipimo nyacyo kuri champion nyarwanda cyangwa ku mupira w'amaguru mu Rwanda, ngo turebe amakipe urwego rwacu, ese twibwira ko twamangamiye tuba dukomeye, ariko bazadupimira ku butaka bw'iwacu.
amakuru yarahaye nayo ngayo mbabwira ngo nyamuneka uwo muntu babwiye naze kwicara yige acire birarura kuko uyu muriro kuwota wamwotsa twamaze kumenya amakuru cyangwa ibivugwa nuko nawe yamaze gutera amatako muri siporo ngo ari uri inyuma y'uramutoza w'umunyasenegal muze kuba maso namwe mutohoze kandi mwuka wera basobanurire nitwa Big Man umusore w'abanyarwanda mari kuyamageza amakuru ya siporo ntago mbere guhangana simbereho gutoteza simbereho gusebya ahubwo mbere kuyamutugosora amakuru ya siporo tumenye n'ibiki bihari dukumire dufite sirego igihugu cyacu ngo dukumire icyaha kitari cyaba kandi tubisho rya mugenzi kamerama ngo bisho rya mugenzi wawe muberishe nawe mbere ijisho dukomeza kurinda igihugu cyacu kigezeho ndi umunyarwanda dusapotingana ndabakunda cyane Imana ikandusha ciao ciao